Wa mudamu ndi mideni ashobora kuba atuye hariya hirya iwabo, ariko nzi ko kajya kwa Mariya si iwabo. Aha ngiye kumwigira umutwe njyewe niduhura iki. Bwanyakijera ubu nzamubona uti, ariko nta kibazo. Urasikoje amarundi midenira. Banguka shane, narakubuze, banguka, banguka. Ya, ndashaka amafaranga yanjye. Ndashaka amafaranga yanjye, mwana. Oya, amafaranga. Oya, amafaranga. Uzayamajyane. Oya man, ndabizi neza uravuga man, ndashaka amafaranga yanjye. Oya man, mereza amafaranga yanjye, ndayashaka. Oya mwana, kunya man, ndashaka amafaranga man. Ndabizi neza uravuga man. Oya man, mujye mureka mwana. Oya, oya, njye ndashaka amafaranga yanjye. Oya man, njye ibi ntabwo byashoboka. Amezi 6 yose. God have mercy upon us.